nituza muri context y'akazi rero niki gushukwa n'inshingano ufite bigatuma ukandamiza abandi mu gupfu. Umuntu ntago bari baba yapfuye kubera ko umuntu nyamuntu uriho ntabwo akwiye kugera ku rwego kukandamiza abandi yitwaje icyari cyo. Ntakwiye kugera ku rwego rw'uko ajya gashaka kurenga amategeko, ajya kurya ruswa yitwaje icyari cyo. Ntakwiye kugera ku rwego rw'uko akwiye kubwira undi muntu mu nshingano ze ngo kora iki, uyu muntu ameze gutya murenganure cyangwa murenganye yitwaje iki. Ubwo ni ubupfu. Umuntu ntabwo akwiye ko no kuba ari. Donc ntabwo bariho ni mwe twita a walking dead, wa muntu wamaze gupfa ahagaze. Baje kugenda tuganira ariko nkuko twagiye tugaruka ku bintu bijyanye n'umubabaro, ihungabana n'ibindi bitabo bihuriye nabyo, hari ikintu mwigeze kugarukaho kijyanye n'akazi. Ihungabana riho mu kazi, ariko ndashaka kubihuza n'ikintu mu minsi yashize nyakubahwa Perezida wa Repubulika yavuze cy'uburyo abantu barimo baribyimbya bitwara ngo ngiye nguzi icyo ndicyo. Nashimye ijambo yarengejeho ngo abo ngabo tubita ibyo ntazi. N'abaziranye nande ndamusana mukunda cyane. Ndabigarukaho cyane tureke kubihuza n'ijya muri muraseka, ariko ndabigarukaho cyane mu kazi. Uriya muntu uri kwitwara nk'ikimana, uriya muntu uri kwitwara uri kwigira umuntu wa danger, bari abantu ari buze guhungabanya, ari buze guhutaza, bo baraza kugira ihungabana rimeze gute, baraza kugira depression imeze gute. Ese byo byakimuka gute? Ndagira ngo mbanze abari njye ubanza kugira icyo mvuga kuri icyo kintu. Kiriya kintu kijyanye n'ikintu ngerageza kwita kwiyitiranya n'ibishishwa wambitswe n'amateka. Kinyarwanda cyari kirako. Iyo wiyitiranyije n'ibishishwa wambitse n'amateka rero, wambitswe n'amateka. Iyo wigerageje kwiyitiranya n'ibishishwa wambitswe n'amateka, icyo gihe hangirika urubuto, hagirika kimwe cy'imbere kiri mu gishishwa. Iyo hangitse kimwe cy'imbere kiri mu gishishwa, wibuke ko ari cyo rubuto, umumera nawo ugira ikibazo. Donc ibyo umera ukumerera abandi bibi ikibazo. Urabona ufashe nk'ikigori ukakizana kiri mu bishishwa, ukabaza umuntu ati iki ni iki, bose ndahamya ndashidikanya baza kubikora umwitozo ngiro njya nkora inshuro nyinshi, bose bavuga ko ari ikigori. Iyo ukuyeho igishishwa gishyira ku ruhande, n'ubundi barakomeza akavuga ko cya kindi ari ikigori, cya kindi kibaye igishishwa. Noneho hari n'igihe imbere mba nashyizemo ikindi kintu cyari ikigori nk'umuneke cyangwa iki, bagahamya ko ari ikigori, tukanabajyaho impaka, ntabwo ati ntabwo ari cyo. None iyo ushishuye ugasanga imbere si ikigori koko, nuvuga ko witiranyije ikigori n'igishishwa cyacyo. Nuvuga ngo ikigori ntabwo ari igishishwa, ikigori nicyo kirimo imbere. Nuvuga ngo wowe ngewe ndi Habineza Jean Paul, niwe ngewe nigo rubuto rwanjye kuruta uko ndi meya. Ninjya kwiyitiranya no kuba meya, ngashaka kugenda nsimbagaza abantu ngiza gute, byanze bikunze ntibiramba. Iyo ugize amahirwe ukabicika, bigira ingaruka kubo wasize. Ni wowe wamumera navuga kubo wabyaye. Noneho icyo gihe wibuke ko uri no kugira ingaruka ku bandi, kubera ko niba urubuto rwabaye rubi, ruzamera igihingwa kibi, rumera imbuto mbi, abazirya nabo bandure ko bariye imbuto mbi. Sinzi niba abantu bari kunyumvira ku murongo mvugira, ariko bajye bagerageza kubihuza n'ubuzima usanzwe banyumve. Icyo rero ni ikibazo gikomeye, abantu bagomba kwiga kwitandukanya n'ibishishwa byabo, kubera ko wowe ukomeye kuruta icyo gishishwa n'ubundi wacyamburwa n'amateka. Nanone hari abantu benshi, hari n'abantu bagiye bamuhindira bakabantungira agatoki ngo akiri burugumesitiri, icyo gihe kumuhamagara ngo Pascal ntushyireho burugumesitiri, intambara zavuka. Yiyitiranyije we n'igishishwa cye. Noneho amateka kaza guhinduka, bwa burugumesitiri bakabumwambura cyangwa se akabuvaho. Noneho watangira kumwita burugumesitiri, kwaka abantu benshi icyo wabaye cyo niyo utakiri icyo bakomeza kukikwitirira, ahubwo noneho akagira igikomere ko bamwise icyo kintu. Kumva ikibi cyo kwitiranya n'ibishishwa byawe, ariko cyagiye aza kuba ataritiranyije n'ibishishwa bye, bamwita burugumesitiri nyine akabyumva, kubera ko yitwaye neza muri bya bihe bye, yanavuyeho neza, akaguma afite ishema ry'uko n'ubundi akiri burugumesitiri mu mitwe y'abantu. Ariko kubera cya gisebo kuba burugumesitiri byamwambitse,
kubera uburyo yitwaye barabimwita no kumva baramusonza kandi akiriwe kutabimwita cyari ikibazo. Nkunganiye abantu nanone bakwiye kwitandukanya n'ibishishwa byabo nk'uko babivuze, ariko bakwiye no kumenya ko nta muntu ukomera ubundi, hakomera inshingano. Kuba meya, igikomeye ni ukuba meya, title meya, intebe wicayemo ni ikomeye kurenza wowe. Sabo bibyimbye ntabwo ari bo babyimbye, hari hakwiye kuba habyimbye intebe. Ikosa abantu bakora nuko baba bibyimbye. Kandi ufashe intebe yitwa meya ukayicaza nk'umuntu bita Alex, afite uburemere bungana n'ubwitwa Pascal wicaye muri intebe yitwa meya. Exact. Ikosa ribaho nuko Pascal mugani yihindura icyo ntazi, akibyimbye agashaka uremera kurenza ya ntebe, gusumba uko areshya, agashaka gusumba uko areshya, or akirengagiza ko nava muri iyo ntebe undi wese uzayicaramo azakomezwa n'ububasha bwa ya ntebe. Pascal azakomeza abe Pascal, Alex azakomeza abe Alex, ariko meya izaguma ari meya. Nituza muri context y'akazi rero niki, gushukwa n'inshingano ufite bigatuma ukandamiza abandi ni ubupfu. Umuntu ntabwo bari baba yapfuye, kubera ko umuntu nyamuntu uriho ntabwo akwiye kugera ku rwego rwo gukandamiza abandi yitwaje icyo ari cyo. Ntakwiye kugera ku rwego rw'uko ajya gashaka kurenga amategeko, ajya kurya ruswa yitwaje icyo ari cyo. Ntakwiye kugera ku rwego rw'uko akwiye kubwira undi muntu mu nshingano ze ngo kora iki, uyu muntu ameze gutya murenganure cyangwa murenganye yitwaje icyo. Ubwo ni ubupfu, uwo muntu ntabwo akwiye ko no kuba ari. Donc ntabwo bariho, ni mwe twita a walking dead, wa muntu wamaze gupfa ahagaze. Hari n'igihe aba atariho cyangwa se ariho igice kimwe. Abantu rero bari muri ako kazi, ikintu hakwiye kumenya ni iki, nta bantu bose bashobora gupfira gushira, sibyo? Niba uri boss wanjye ariko witwara nabi, abakozi bakwiye kwishyiramo imyumvire yo kudahangana n'abakoresha babo, ariko nanone bakwiye kugira ubushobozi n'imyumvire yo kutamira ibyo bahawe ngo bakurikire buhumyi, kuko ibintu byo kumvira buhumyi byadukoreye amahano akomeye muri iki gihugu. Umuntu yarazaga tekerwamo, mujye gutema urutoki rwo kwa runaka, abantu bakajya gutema batanabajije, fata umuhoro ujye kwica runaka, kubera ko ari burugumesitiri bivuze cyangwa se prefe cyangwa padiri, ukajya gutema runaka. Dukwiye kugira ethical consideration ituma tumenya eske iki kintu bambwiye gukora ni icyanyacyo cyangwa si icyanyacyo, ikizima cyangwa si ikizima, ikizima cyangwa si ikizima. Turebere ibintu mu ngaruka bishobora gutanga kurenza kubirebera mu kumvira amategeko gusa. Noneho wamukoresha wigira icyo ntazi, wiremereza kurusha intebe, biranashoboka ko wowe mukozi mutoya muri company ushobora kumuha feedback imwibutsa position ye n'uwo ari we, kandi bigakunda. It's matter gusa yo kuba abantu bakomeye mu byo twizera, mu byo dukora. Ubundi uri umukozi mwiza ugize icyo ushaka, biranakorohera ko wabwira boss ati boss ariko hano it's matter yo kumenya ko bivuga gute. So isufi kuzirangaje ukoresha bituma wa muntu wizamuye ashobora kugaruka hasi. Naho aha turakuramo iki, turakuramo ko kugira ikitabashwa atari byo. Umuntu agomba kumenya ko adakomeye kurusha akazi. Dukuremo kandi ko umukoresha wese uko yaba ameze kose bishoboka ko wamwegera ukamuha feedback akagaruka mu murongo mu gihe yatari.